ni umuyoboro unyuraho ibintu bigendanye n'umuziki n'ubundi yego n'umuziki n'ibindi biri hafi y'umuziki cyegeranye n'umuziki yego nabwo kujya muri audio yego kugira ngo ndava muri ya video nisoje nkajya muri audio byose bikarangira ntabisoje byose nkabigarukiriza hagati cyangwa mve muri audio ndi recordinga umuntu wamagaye ngo n'ibyo gushotinga ngo mite muri audio icyo gihe ndakunda ahubwo ikintu cyacu gihe umwanya wacyo yego ngango ko rero akakunda indi group niba navuga group cyangwa couple ya James na Daniel gusa bifashaho bigafata no kubana umuziki wanjye ukazaba umumaro ku bantu benshi kuri benshi muri rusange ariko navuga kuri izo mbuga nkoranyambaga zacu batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 akadushyigikira ndabashimira cyane kabisa Ndakunda kumwe amata yinkanye ndakunda Imana no ko mubwiza Imana yihereye wenda yamenye ibintu ukunda hari no kora ama surprise ujya anniversary ryari anniversary yagira mu ntangiriro z'umwaka mu kwa 3 niba yagira anniversary mu kwa 3 utubwiye igihe cyararenze kugira ngo batazakuna n'amazi amazi se kari neza okay ngende kati official imbrash dufite umutima kumeze neza cyane gatandatu kandi ngiye njya kunda kuvuga ati sinarinzi ko wangirira neza utya hagati kuririmba ariko ndizera ko ndi kumwe n'umuhanga ubizi kandi neza cyane nago ndabimuvugira ese ninde ni muntu ki reka tumwumve nawe ndaza mu kanya gato umwanya ni wawe karibu murakoze cyane mazina ni CIG Talento director and producer ati ni CIG Talento director and producer ndi kuri International Harmony niho nicaye muri kano kanya mwaka byaramwe mumfashe ye papa we mukande subscribe nicyo cyane bakozeho kabisa bakozeho kabisa yes ahantu twicaye rwose bakozeho hari wakibaza International Harmony kubera iki wahisemo kubyita gutyo International Harmony impamvu ntabwo ari ngewe ntabwo ari ngewe wahisemo ntabwo nahisemo ni igitekerezo cy'abantu benshi ntabwo ari igitekerezo cyanjye ni igitekerezo cyagizwe n'abantu benshi kuko International Harmony ntabwo ari ngewe ahubwo ni nk'umuryango yego ni famille yawe se ntabwo ari famille yanjye ahubwo kandi ni famille yanjye mu bigendanye n'akazi ni famille yanjye mu bigendanye n'akazi ngango korero yes hari ukuntu buriya abantu tukunze kubona aba subscribers yego dukunda kubita ngo n'umuryango mugari wo wingira ku muryango ubusanzwe ufite cyane ko hari ato twicaye mu yindi si idasanzwe isi ikoranabuhanga uri ku isi bigaragara ibirebeshwa n'amaso y'abana b'abantu hanyuma ukaba no ku isi ikoreshwa n'ikoranabuhanga yego ariko iriho amashusho y'abana b'abantu no ku isi sibyo se n'undi muryango mugari birumvikana ko ari famille yawe urangiza ati ndayita International Harmony byaje gute byatangiye gute International Harmony yatangiye mu 2024 itangizwa n'abantu batatu nanjye ndimo muri abo bantu umwe muri bo nawe igitekerezo cyo kuyita International Harmony turagisesengura kuko dusanga nikigomba kuba niko bigomba kuba kuvuga ngo rero tuba International Harmony kuvuga ngo International Harmony yego ko busanzwe mu buzima busanzwe ngo nicyo ukora mu buzima busanzwe muri production uburyo bw'amajwi n'amashusho yes nako kazi kanjye ka buri munsi mbamo ati muri production mu buryo burebana n'amajwi cyangwa se amashusho ndetse akaba ariko kazi kanjye ka buri munsi mbarimo ndagenda ndakora mu muziki wawe utangiye ufite imyaka ingahe duhere ku muziki mbere ko tuza kuri video umuziki production cyangwa production natangiye kuyiga mu mwaka wa 2012 ni kera nibwo natangiye kwiga production kuko ntabwo byari byoroshye kubera kubona ubwo bushobozi bwo kujya kuyiga nk'umuntu wari ufite ubushake icyo gihe ntabwo byari byoroshye nyuma yaho gatoya
ntabwo navuga ko nize cyane kuko nashakaga ubumenyi ngiye ku giti cyanjye ngafata umwanya nkajya nkashakisha ku giti cyanjye na internet yabaga wenda ngo cyane nabwo ari tarasaka ngo ndajya kuri YouTube ndaho tutorial bigende gute ntago ubwo bwenge bwo nari mbufite bwo ni n'abacya bari babufite icyo gihe icyo kintu cyari kitarazamuka cyane njye nakoraga ubushakashatsi bwanjye nkamenya dukeya nyuma yaho gato 2013 ntangiye kugenda muri studio icyo nabyita nko kujya gukopera natangiye kujya njya gukopera mu yandi ma studio nkareba ukuntu bakora ariko nkagenda ngapratika ibyo nabonye numva uko byagiye bitangira 2012-2013 uko muzee wakazi ndi muzee ubisaziyemo kabisa ndashaje tuze kuri videography wayitangiye ryari video ya mbere nayikoze mu 2016 yitwa ngo ki iyo video nari nkureba ntabwo yari yanjye nari nkureba abantu nyine bayitaga ntabwo nayibuka hashize igihe ariko nari nyukoreye itsinda bitaga baryitaga ngo ikira Hadi Hamas yego nganga rero ibirizi mu byukuri umuntu ajya mu kintu afite imbarutso yabyo n'ikibimutera we n'iki cyabiguteye kubikora urukundo nabikundaga yego kumva bikunze narabikundaga cyane numva ngomba kubikora uko byagenda kose ari gutunganya amajwi mu buryo bwa production y'audio narabikundaga cyane nkunda no kuririmba icyo gihe nkunda gucuranga ariko simba mu buryo numva n'ikintu nzakoreramo yego katuze kuri audio kuko akenshi nkunda kwigusangamo n'amavyo nkayagusangamo akenshi nyinshi ndabizi gukora ama audio meza ujya kuyibandamo waje gusanga harimo izihe nyungu reka tugaruke inyuma gato wenda inyungu za mbere njya kuzibona nazibonaga kubabikoraga icyo gihe njye ntarabikora icyambere urukundo nabikundaga zari inyungu kuri njyewe ugutwi kwumvaga umuziki nkumva umutima wanjye kabisa ndaryohewe noneho numva ari njyewe bikoze rero nkabikora nuko mbishaka byaryoha kurushaho izo nizo zari inyungu za mbere kuba narabikundaga binshimisha ibyishimo burya birahinda zari zo nyungu za mbere cya kabiri no mu buryo bw'imibereho yindi itandukanye wenda n'umunezero w'umutima cyangwa ibyishimo by'umutima yego inyungu nazibonyemo abantu benshi gushakana n'umuproducer biragora irihebanga wowe ni ikibazo gikomeye ntabwo nsobanukiwe uburyo bigorana wenda uransobanurira kugira ngo menye uburyo mbi gusobanuriramo ntabwo nzi uburyo bigorana duhere kuba sitari bari i Kigali hari abuzi bagiye bubaka bikanga ni benshi cyo kubarondera amazina singombwa gushyira amazina yabo hanze ariko nk'umuntu ukora kano kazi ngira ngo urabazi ukabona ko hagati y'imishakanire n'umuproducer ari ikintu kibazo gikomeye cyane ukoresheje ibanga uranakitangira niko navuga yego uragikorera ndavuga gutyo ukorera icyo ushaka uragikorera muri make urabiharanira ndabiharanira kugira ngo batere imbere bikende neza yego kuri icyo rero waruvuze ngo abandi abaproducer ibiki bitabakundira no kubera iki ntabwo ari bose kuko ndavuga ngo bamwe agatukisha bose n'ubundi n'abatari producer bibaho cyane n'abatari producer barajubaka zigasenyuka turi kureba kariyeri turimo n'abapasitoro n'abakristo n'abapasitoro ataza kugutera ibuye arabizi rwose yego nango ko rero ati byose nuko biharanira kandi umuntu akabijyamo neza cyane reka bibutse ngo twicare kuri International Harmony hanyuma gerageza byubuze nyaboneka kandi subscribe kugira ngo ibiganiro byose dukora birushoye nyiri kwa byagenda neza ndi kumwe n'umuntu mwiza cyane ari CG Talent Pro tuze kuri video noneho sasa yego video zawe nabonye ari video nziza cyane kuki ibyo bintu bifatikanya gute ubikora gute kubihuza n'umuziki video umuziki
ako kazi kombi ugahuza gute? Njye nsanzwe menyereye ko haba aba producer b'umuziki gusa, noneho hakaza n'aba videography, yego, hakaza n'aba photography, ibyiciro bitatu, hakaza n'icyiciro kindi cya kane, yego, cy'umuntu urimo aho byose, ufite talent yabyo, ufite talent yabyo akaba yabikora kandi bikagenda neza kandi akabihuza. Wenda ku rundi ruhande nanone ntago ndavuga ko bishobora kugenda neza 100%. Hari umugani wajya bavuga ngo imirimo ingaya ni impyisi, nubwo wenda ntabwo twe turi impyisi, yego, twe turi abantu, ariko bishatse gusobanura ko byose utabinoza kimwe 100%. Hari igihe uteshuka kuri kimwe kugira ngo ikindi kigende neza, ikindi ukakigendamo kumwe kugira ngo kugira ngo ikindi kigende neza. Okay, ntabwo numvishe neza, sinzi nimba abandi bari kubyumva nkanjye. Urambajije ari nkubwiye nti ubihuza neza gute byombi ukabihuriza hamwe? Kubihuza birakunda nyine, buri kintu cyose mu mwanya wacyo. Ndinde gukora video, ndinde kujya muri audio, yego, kugira ngo ndava muri ya video nisoje nkajya muri audio, byose bikarangira ntabisoje, byose nkabigarukiriza hagati, cyangwa mva muri audio ndi kurecordinga umuntu wamagara ngo nibyo gushotinga ngo mite muri audio, icyo gihe bikunda, ahubwo ikintu cyacyo gihe umwanya wacyo. Yego, ngango ko rero akaba ari CIG yavuga ati njye ikintu cyose ngihereza umwanya wacyo. Ari iryo zina ryari inkanga rero, ubuntu binkanga iryo zina ribamo. Mbaza ati gukangira iki? Yego, ibimbaze nkubwire. Yego, bigukangira iki? Mbavuga ati ari muri za abantu bashinzwe umutekano. Oya, ndetse ruba atari kimwe CEOIG. Oya, yego ari gisobanura rero bisobanura ati igihe byitiranya ntabwo ari CIG, nicyo ntabwo ari CIG bimaze bite wapi? Ni CIG. CIG, yes, ni CIG, ntabwo ari CI. Okay, ntabwo ari CIG. Bitangiye numva ko ari CIG, nkavuga ati no muri ni CIG, iri zina ko ritinyitse. Hanyuma tujye ku birebana n'ubuzima busanzwe. Yego, nanone tukomeje ku muziki wa gatoya, ubona mu rugo kubihuza n'umuryango bihagaze gute? kubihuza n'umuryango, umuziki ni akazi kuri njye, niko kazi kanjye, gafasha wa muryango kugira ngo izindi inshingano zo mu rugo zigende neza. Rero akazi kanjye ni umuziki, niko gatuma za nshingano zanjye zigenda neza zo mu rugo. Nk'umuntu aramutse ashatse kubijyamo, tuvuge ngiye nshatse kubijyamo, sori bambareho gatoya, nabihuza gute mfite umudamu? Ese ubona byabasha kuntunga n'umudamu? Yego, kuko natwe biradutunze, natwe biradutunze kandi ntabwo tubayeho nabi. Yego, si mubibona se? Iyo putse umeze nk'utuye inganga karero. Ngange ngurwa nyine urugendo nakoze nyine ndazamuka ndavuga ati reka nze negere uyu musore, uyu mugabo, nambabarire mubaze ese bimeze gute mu rugendo rwiwe, nuko yatangiye ndetse nuko ahagaze. Meruka no kubona afite YouTube channel yiwe, nayo araje ahitubwire tuyivugaho gatoya, hanyuma turaza tusa nabagana ku musozo. Ariko mbere ya byose gerageza ukande subscribe. Nicaye kuri Helmon International Harmony, niho nabonye niyo video, ari naho ndi kano kanya. YouTube channel ni yande? YouTube channel ya International Harmony, ndi wa muryango nakubwiye. Yego, iyo bihuza gute n'akazi kawe noneho? Ndahuza cyane kuko n'ubundi International Harmony ubutumwa bugenewe kunyuraho ni bwa butumwa bufitanye isano n'umuziki, bufitanye n'umuziki, cyangwa niyo waba atari umuziki ariko biri hafi n'umuziki. Yego, nk'uko ndatanga urugero, nk'uko turi kuganira ku muziki, turi kuganira ku muziki. International Harmony rero ni umuyoboro unyuraho ibintu bigendanye n'umuziki n'ubundi. Yego, n'umuziki n'ibindi biri hafi y'umuziki, cyegeranye n'umuziki. Yego,
ngango korero nyabona ndabinginze nyaboneka mugerageze mukandi subscribe nicyo kintu cyambere cy'ingenzi kuri International Harmony gusa nabagana ku musozo ngira ubutumwa utanga ku bandi bantu bifuza kuza kuba nkawe kuko hari benshi bifuza kumera kumeze cyane banahari ntabwo babura nuko natwara abandi tuba twifuza kumera nkabo wowe wifuza kumera nkande tukiraho turasoza babareho gatoya ko kigendanye n'iki n'umuziki wawe n'umuziki mu buryo buhe uburyo nakubwiye ni bwinshi ubwo sinzi icyiciro ndavuga niba ari ibyiciro byose mu byiciro byose ndavuga icyiciro kimwe ariko mubaje mu byiciro byose mu byiciro byose umuziki nifuza kuwubyibushya ntuteye ku gihe ntabwo mvuze ngo ngiye kugendera ku gihe biba bisa nkaho nabikishe kabisa twe ubwacu ntabwo tugena Imana niyo igena igihe cy'umuntu ariko nifuza ku umuziki wanjye mu buryo bwa production mu buryo bwo kuririmba se cyangwa kuririmbisha abandi nabyo njya mbikora yego byatumbagira nyine bikagera ku ntego nyine bikamfasha bigafasha abandi bikatugira umumaro na sosiyete cyane atari njye gusa bifashaho bigafata no ku bandi umuziki wanjye ukazaba uw'umumaro ku bantu benshi kuri benshi muri rusange ariko navuga abasitari ukunda hano mu Rwanda nabahe ubudeni na muziki cyane cyane njyewe nkunda gospel ariko n'indirimbo zisanzwe ndazumva mu ndirimbo za gospel nkunda ntabwo ari umuntu umwe ndavuga nk'abana na batatu nkunda yego nkunda Israel Mbonyi nkunda yego ngakunda indi group niba navuga group cyangwa couple ya James na Daniela baririmba neza cyane nkongera ngakunda umudamu witwa Annette Murava ntabwo ndamubona ati ngereza byubuze tukaganira ariko nyumva ndi gato bishonza tukaganire hanyuma reka tuze muri Sekira Music umuhanzi nkunda nakundaga Meddy nyine ariko kubera gukora gake nyine akaduhereza ibintu gake umva ko byagiye ariko Meddy ntiyagiye muri gospel yagiye muri gospel none wahise ucika intege ntabwo gospel ndazikunda nkuko navuze ariko ntabwo zingurura gospel za Meddy nyine ngo zingure wenda kurenza izo ngizo zindi navuze hirya muri Sekira Music rero nabo ntabwo mvuga ngo ndi umuhanzi umwe muri Sekira Music nkunda n'abahanzi ndavuga nka batatu kabisa baririmba nkumva ndishimye muri Sekira Music mu Rwanda nkunda umuhanzi witwa Mico the Best yego n'umuhanzi wa Danje numva nkunda cyane nkunda tu yego Mico the Best ndamukunda ndamufana ewana ku buryo bwo ari bwo bwose bumwe cyangwa ubundi undi muhanzi nkunda ni Daniel Nanone yego uramuzi ndamuzi Daniel Nanone ndamukunda aririmba neza ibintu byumva kabisa biri fresh yego ni ubundi ukunda iki bikuranga ya mu mirire nkunda ubugari n'inyama kararyoha ukagira imana ubugari n'inyama agatsima ni sawa agatsima abantu bose mbona abantu bose bagakunda ntakemera ariko abatabukunda yego mu mbuto habamo n'imbuto kubera iki simbizi umuntu ufite itoto turikura he n'ikivugo igikundiro cy'Imana igikundiro kunywa amata y'inka nyinshi igikundiro Imana yihereye no kuba n'ubwiza Imana yihereye wenda ko navuga itoto ryagiye n'Imana yarema yego ngaga rero amabara ukunda mu buzima bwawe na yahe nkunda umweru n'umukara niyo mabara ukunda cyane yego umukara usobanura iki umweru usobanura iki ugaragara neza mu maso yanjye agaragara neza mu maso yanjye iyo nambaye neza mbona numva umukara n'umweru umukara urambera umweru ukambera andi mabara mbona ari ibindi bindi yego ntibitavamo akaba ari stage rero abantu mushaka umugenera impano mujye mumenya ibyo akunda nibyo rwose bajya bamenya ibyo nkunda bajya bamenya ibintu ukunda hari abantu bakora amasurprise ujya anniversary ryawe anniversary yagira mu ntangiriro z'umwaka mu kwa gatatu niba yagira anniversary
mu kwa gatatu utubwiye igihe cyararenze kugira ngo batazakuna n'amazi amazi se kari neza iyi nkenge karero yego ubutumwa tunasoza tukana ku musozo wacu w'ikiganiro so ndabashimiye rero kuba mwafashe umwanya wanyu aza kutuganiriza iby'agaciro cyane yabana n'ubutaha muzagaruke bwira abantu ni ukudushyigikira mu byo tuba turi gukora bakanatugira inama bakadusunika aho bitagenda bakatubwira kugira ngo dukosore aho bigenda nabwo bakatubwira ngo courage nabyo courage ituma umuntu ashyiramo imbaraga cyane yego kandi babwira ko hari ibintu byinshi kandi byiza bigiye kubageraho bitarenze igihe kinini cyane kandi urukundo rwabo bararutwereka uko bwije uko bukeye bigenda bigaragara kuri izi mbuga nkoranyambaga zacu batwereka ko turi kumwe 5 kuri 5 bakadushyigikira ndabashimira cyane kabisa nanjye reka mbabwire nyine mukomeze mugubwe Elias Delegate official kuri International Harmony munyemere byibuze tuzasubire ubutaha bye bye sava